Reka mbahe ikaze mu mwanya w'ubusobanuro bw'amazina. Ni umwanya tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amazina nk'uko mwagiye mubitwandikira mudusaba kugira ngo tuzabibafashe. Izina ni kimwe cy'abantu bakumenyeraho mu bintu runaka. Uyu munsi tugiye kureba amazina ane ariyo Charles, Fabiola, César ndetse na Diane. Ni bantu ki, barangwa n'iki, ese amazina yabo asobanuye iki? Turagira ngo tubibutse ko Yerido Films TV jya ugiye kubagezaho ikiganiro, nkaba nitwa Nsabimana Amuri. Charles ni izina rihabwa igitsina gabo. Iri zina rikunda gukoreshwa n'abantu bakoresha ururimi rw'Igifaransa. Iri zina barihaye ubusobanuro bw'umugabo ufite ubwigenge. Ni abantu batuje cyane, biragoye kubona umuntu witwa Charles asaragurika. Ba Charles bakunda kurangwa n'impuhwe kandi nta buryarya bagira. Ba Charles bahora bumva bafasha abantu runaka. Ba Charles ni abantu bakunda kurakara ndetse no kubabara icyarimwe ntibabashe kubimenya. Bakunda kurya n'ibindi. Ba Charles ni abantu bakunda ibintu bibiri ku murongo. Iyo Charles ari ahantu ibintu bye biba biri ku murongo. Fabiola. Fabiola ni izina ryahawe abagore cyangwa abakobwa, byakomotse mu Balatini, aho barihaye ubusobanuro bw'ishyimbo. Bakunda kugenda gahoro cyangwa se gukora ibikorwa byabo buhoro. Ba Fabiola ntibajya biteza stress. Ba Fabiola bagira amabanga mu mitima yabo. Ba Fabiola amarangamutima yabo aba ari menshi. Iyo uganira na Fabiola witwararika kugira ibintu uvuga kugira ngo bitabangamira. Ba Fabiola banga guhabwa amabwiriza, yewe n'inama n'ikintu batajya bakozwa. Diane. Diane iyi ni izina naryo rihabwa abakobwa cyangwa se abagore, barihaye ubusobanuro bw'utumitse neza. Banga gutsindwa mu byo bakora byose. Ba Diane bakunze kugira amafaranga kuko baharanira kuyabona. Ba Diane barangwa no kwikunda mu bikorwa byabo bya buri munsi. Ba Diane bakunda kwidagadura no gusohoka. Ba Diane bakunda inshingano bahawe. Iyo umuhaye inshingano arazikunda kandi akazikora neza kandi akazikora cyane. César. César ni izina ryahawe abagabo cyangwa se rihabwa abahungu, barihaye ubusobanuro bw'umuntu ufite umusatsi mwinshi. Ba César bakunda kwandika neza. Nimvuga kwandika neza ntugire ngo ni ukugira umukono, ahubwo ndi kuvuga kwandika ibitabo, indirimbo, imivugo n'ibindi. Ba César ni abantu bazi kubika ibintu byabo neza, ku buryo iyo afite ikaramu ukabaza ikaramu yabo iri hehe, aba ashobora kukubwira ngo nayibitse aha n'aha. Cyangwa se iyo ubwiye César ati ya kado naguhaye mu myaka 5 ishize, César aba ashobora kuba yayikwereka. César ni abantu bakunda kuba ba boss ku giti cyabo. Ntabwo ushobora gusanga César areba hirya no hino ngo navuga ngo ndashaka boss. We ku giti cye aba yumva ari we wakwibera boss. Mu biranga ba César harimo ko banga umuntu binjira mu buzima, ariko ba César ntibakunda umuntu binjira mu buzima, ahubwo bakunda kugira inshuti kuko bafite impano yo gutega amatwi bagenzi babo. César yigirira icyizere mu byo akora byose bya buri munsi, bityo rero akunze kugera ku ntego aba yarihaye. Turagira ngo tubibutse ko Yerido Films TV gihora kubaha ubusobanuro bw'aya mazina ni Nsabimana Amuri. Turagira ngo tubasabe gukanda subscribe, ukore share kuri TV. Big up.